Nabo nuko ari muri korona sha, barakwandikira WhatsApp, za Facebook, ntibajya barambirwa. Nubwo ari muri korona, nta kazi kaba gahari. Aha hantu siho baracyaryamira. We byuka, byuka we, urimo ra? Iyo ndariye. Uracyaryamye sha izi saa? Agatotsi kari kantwaye. Mwaramutse se? Mwaramutse neza. Guma hirya utantera korona. Aha ndakuzi. Ndabaza aba bantu b'iki gihe, sinamenya abo mwahuye ngo ni bande. Navuye i Dubayi se njyewe urabona naravuye i Uvuye Dubayi. Dubayi se inaha haba abacuruzi? Aha tubireke. None se ngo nguki? Nikoze izi saha wari ukiryamisha saa 3 kwera umuntu w'umugabo? Saa 3. Ubyutse n'ibikweto by'umugore dore. Izo nambaye se? Ariko sha. Narega nabyutse kare, dore ikigaragaza ko nabyutse kare. Nkubwize ukuri pe. Nabyutse njya kunyara, wumvise? Ndabyumva. Mvuyeyo nahise njya kwituma, gusa aho nabyutse kare n'ibyara. Ariko uzi ko korona izasiga bamwe tubaye abanebwe koko? Kasha abanebwe se? Izi Nyine saha. Nyine urabona urabona batubwiye ngo tugume mu rugo, ngo nyine ngo mbese ntaryamye nta kundi nyine mbese nagaburira. Sha, ino korona irasiga bamwe tubaye imbwa pe. Kabisa. Ngo tugeze gute? Irasiga bamwe tubaye imbwa aho bukera. Uravuze ngo ndibwa? Oya, simvuze ngo uri imbwa, unyumvishe nabi. Ngende imbwa? Unyumvishe nabi. Ngende imbwa? Byuka, unyumvishe nabi. Njyewe ngo ndimbwa? Unyumvishe nabi, byuka. Umugabo ufite ibituza bingana ngo ndimbwa sha? Oya, urebe ino korona. Ubwo uvuze ko bangaburira inyama se? Oya, sibyo mvuze. Ndimbwa nyine bakaburira Unyumvishe inyama. nabi, sibyo navuze byuka. Sibyo navuze rwose, unyumvishe Uvuze nabi. ngo iki? Ndavuze ngo bamwe muri twe iyi korona irasiga tubaye imbwa. Ngende ndimbwa? Ntabwo uri imbwa. Urongera usubiremo. Oya, ntabwo uri imbwa. Urongera usubiremo, Unyumvishe wa mushenzi. nabi rwose. Reka nze nkwereke sha, reka nze nkwereke wa mushenzi we. Reka. Njye ngo ndimbwa sha? Reka, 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 reka. Nta n'isoni, nuko gasa n'urutwe ruri wagira ngo ni ishu rya kijumbura sha. Urancitse sha wa mushenzi we. Twe twibereyeho neza, burazindukira mu ngo z'abantu buza kubatuka sha. Buri kwavuze ngo bagume mu rugo, kiba cyetetanye ruriya rutwe kigiye. Umva sha, undi munsi sha, undi munsi uzambura. Nta n'isoni sha, njye nibereye iwanjye ukaza kuntuka ngo ndimbwa njye? Urantunze wa mbwa ari wowe. Urancitse sha, urancitse sha. Urye ndye, ariko urye ndye, uretse korona nivamo nzakwereka ngo njyewe ngo ndimbwa, cyangwa se nzongeye no kugusomya ku icupa ryanjye wa mushenzi we. Cye.